tagira iwabo Excuse me, sir. yabonye Do you urukundo have any spare ni change? umukobwa utari ufite aho No, aba not right now. dutangiriye ahangaha rero uwo mugabo yazanye n'indabyo imbere y'umukobwa arakorora ibi ni ibiki What is this? ibi ni ibikira You would make me the happiest man in the world. wazangira Will you umugabo marry me? wishimye mu isi uzankingirwa No! oya No! oya Wait, uvuze ngo iki ngo oya we just talked about twavuganye ku byo kugira I'm not umuryango gonna marry someone who ntago never ngiye comes home gushyingirwa from umuntu work. utagira Sorry. akazi umbabarire umuntu uzajya wirirwa mu rugo atagira akazi ntashyingiranwa dute mbabarira Here, take it if you want yifate it. niba uyishaka amusigira impeta He knew how ihenze to give this man his ring back. umukobwa arayireba I had no idea asigara that soon atekereza ati he would put it on my ngomba finger. kumusubiza iyi mpeta My name is Lucy. ngo and ndetse this bamwita is my Rusi best friend. reka turebe inkuru ye y'urukundo rero Lucy Wait. uretse gato And where do you think uratekereza urimo urajya you're going? hehe Oh, just to give him back his nshaka wedding kumusubiza ring. impeta ye Nobody's gonna y'ubukwe take anything nta from muntu those afata filthy ikintu hands. kivuye mu ntoki zawe zanduye Especially him. cyane cyane we nta kundi nyine umugabo arasohoka sinzi ibintu atwaye mu ikarito yihebye harakaye araza umukobwa Excuse me, sir. Your yanyanganiye ring. kubahwa iyi Oh, mpeta thank you, yawe thank you. ntabwo nyikeneye yo It's gumanura like your kose bride. ahubwo nta nubwo utekereza ku mugeni wawe uvuze ngo iki gave up so easily ni on your gute girlfriend. urekeraho umugeni ukamuvaho byoroshye You have gutyo no idea what it's nta like to be gitekerezo ufite humiliated, ukuntu bimeze rejected in public. gusebera mu Yes, I do. karubanda I've been ndabizi rejected 100 times ntabwo today from myeje people like you. kwirengagizwa n'abantu inshuro ijana bameze nkawe nyangane No, ntabwo I aribyo don't nshaka want to be kuvuga out here begging for ntabwo food and nshaka money. kuguma hano You just nsaba ibyo don't even kurya try. ntabwo aricyo kimbaresheje aha fata iby'iwawe ndigende At that moment, umukobwa something avayo happened between us. Wait, uretse gato Something brought us together. can I buy you lunch? nakugurira ibya saa sita se Turkey araza or ham? cyaki cyangwa ham I don't really care. ntago Honestly, nitaye been forever since I've kurya uko eaten a meal. byitwa icyo shaka ni ukurya amutereka imbere umukobwa ararya It's so good. ni byiza ari kurya nyine Look nk'umusazi how it tastes like. uzi ukuntu biryoshye arabirya birashira You hari have a utuntu little, turi ku munwa You mind? urabyitaho n'indukuraho se aramuhanagura keya zirakora umukobwa yasemwenyamo Would you like some more? wasanga ukeneye n'ibindi Of course. cyane I can actually get you some money for a place to stay. ndetse and naguha better n'amafaranga clothes, yo too. kugira ahantu uba nkakugurira imyenda ariko buretse gato tegereza gato akora hasi azana agapira My arakamuha heart seemed to stop. uravuga ati umutima wanjye yasaga nk'aho uhagaze mbere na mbere umuntu That's yaranyitaye better. ni And offered byiza to help. All I wanted to do was hug him with we all my yashakaga might. kumuhobera disi umukobwa yabaye nk'uriza I'm sorry. did I say unyihanganire something? hari ikintu mvuze kibabaje ra Jason, you're Jason really amazing. Jason ntago usanzwe There's nothing I can do to pay you back. nta kintu nzakwishyura Don't afite worry about it. wihangayikishwa n'ibyo uzanyishyura arebye abona wa mukobwa wahoze baporopoza ari kumwe n'undi mugabo iri birabibonyera umugabo nawe arareba barasomana ni igisaza umukobwa ubanza ari umukuzi we ari kumwe na cyashuka ati urase wa mukobwa mukundana With my boss. ari kumwe na bosi wanjye I know why you put so much work on my plate. ndatekereza ariyo mpamvu I am such an ukuntu idiot. ndi ikigoryi ni gutya ubundi nakomeje Don't kumukunda say that. Ibyo You're ntubivuge. wonderful and kind. uri igitangaza ufite umutima mwiza ariko we ntabwo ari uko Before me abitekereza stood a proud man. umukobwa yakomeje kwibwira mu mutima ati I saw how he umutima tried w'uyu to mugabo stop, But it waramenetse looked to me like he really needed a helping hand. ariko ukuntu yandebaga yasaga nk'aho akeneye know ikiganza what? kimufasha urabizi I think it's time to show her what kind of man she's lost. ni igihe cyo kumwereka umugabo ari guhomba uvuze ngo iki ngaho nyuma This is what I'm gonna need. ibi nibyo ngiye One of gukenera your ex's dresses, nkeneye imyenda iri sexy shower. nkakora dushe maze tukajya gusangira iby'umugoroba Okay. sawa uyu wamenya ko ari wa wundi bari bicaranye ku muhanda bantu banjye cyangwa kibaho kirakora nagufasha se ntiwamenya ko ari wa wundi wari uri kurira ibiraha ku muhanda Wow.
arebye Why are you looking at me like kubera that? ikiri kundeba gutyo I just can't believe you're the same girl ntago that I met this nakizera ko morning. nabonaga karere ndi kureba I nonaha look weird, huh? ndareba nk'umuntu utangaje se ndareba nabi uragaragara neza uri I mwiza thought he was saying this out of politeness, but my heart still skipped a kandi beat. nawe ubirebye hari abantu babiri It wasn't bagiranye long ukabona before something ntibihura started to happen between umukobwa us. yakomeje kwibaza byinshi mu mutima umwe bakundanaga yicaye hariya ari kumwe na boss umukobwa wanze umugabo arebye abona umugabo ari kumwe n'umukobwa w'igitangaza bararebana Your girlfriend's looking at me. umukobwa umushere wari kutureba Jason, Jason Catherine, Catherine Robert. Robert What a pleasant mbega surprise. surprise ishimishije Yes, we yego were just discussing the upcoming. hari ibyo Robert, twarimo Robert, turaganira let's Robert not discuss work. reka twe kuvuga Before our akazi girls. birimo birabo turimo turababa bana bakobwa Yes. cyane Oh, let's go dance. reka tujye What a kubyina great idea. ni igitekerezo cyiza umukobwa wanze umugabo arebye ntibirandi guhomba barabyina imbyino ziri hano umukobwa uwo bari bari kumwe arakurikira araza afata umugabo And who was she? uyu ninde rero umukobwa Oh, I'm sorry. I'm Did I sorry forget to ntunyanganire introduce you? nibagiye This is Lucy. kumukubwira And Lucy is- uyu ni Rusi noneho Rusi nawe rero Is she wearing uyu my bamwita dress? kuki yambaye umwenda wanjye What? yavuze ngo iki oya I gave this one to her. uyu nguyu nawumuhaye Hers now. rero mu buryo bumwe cyangwa ubundi nowe nonaha sorry Sorry. ihangane Exactly. cyane Ah, perfect. bazana icyo kunywa Thank you. Hey, what Hey, are you doing? Giza. Those were ours. none muri gukora iki Let's dance. reka tujye kwibyinira baraza barabyina Despite her furious barabyina glances, we barabyina began to dance. imbyino ziri hano We danced, umukobwa ari kureba umugabo yanze and an attraction Eh? rose between us that could not be ibyo explained uyu in mukobwa yari ari words. kuvuga ntabwo And nabisemura I ngo couldn't keep mbivemo my eyes off of him. umukobwa arareba How did you do this? ibi ngibi ubikora ute ibiki Turning to a stunning beauty? Well, guhinduka mwiza 2 years se ago, I was Miss Carson. imyaka 2 ishize rero nari Miss Carson City umuntu cyangwa yari nyampinga w'umujyi mu myaka ishize rero nari nyampinga w'umujyi No. How none did you do this? oya none ubikora ute ubinkorera cyangwa ni gute wankoreye ibi ngibi umukobwa To me. uri kuvuga ibiki ni ibiki uri kuvuga nagukoreye se mugarare Suddenly, I realized ibyo umukobwa yibwiye mu mutima ntabwo nakirirwa mbisemera ngo he mbivemo only had eyes for me. I don't want this evening to end. ntabwo ushaka ko ijoro See, I don't rirangira know how to Rusi explain this. ntabwo nzi ukuntu nabivuga Justin baraje nako wa mukobwa basanzwe bakundana umugabo yaratangiye avuga ati Rusi ibi ntabwo nzi ukuntu nabisobanura umukobwa baraje Jason Now, noti Catherine, no ntabwo none we're Catherine busy. turi busy Terine wituvangira Come on, Jason. Jason umva Stop fooling around. reka kwigira reka kugira abantu ibigoryi reka tuganire Jason ati ntacyo dufite cyo kuganira ntacyo Stop it, Jason. Jason You wanted to rekeraho marry me. washakaga ko dushyingiranwa Stop acting like you don't have reka feelings. kwigiraho rero nkaho utankunda I'll be right back. reka ndagaruka Come on, gato Catherine. Catherine ngwino asiga umukobwa ukuntu ari gukanda ariko I needed to aranashaje wake up. Between me and the treacherous Catherine, baragenda Of course baganira you ku choose ruhande her. umukobwa asigaye someone like me yibwira could ibintu never be a match byinshi for Jason. The only thing Yes. waiting for me were memories of him and more cold and lonely nights on the street. umukobwa asigaye yibwira ibintu by'ukuntu agiye gusubira ku muhanda n'iki bosi wa Jason baraje $200 enough? ndaguha mbese amadolari 200 yaba ahagije nyanganira uvuze ngo iki What? iki se Think I don't recognize the tekereza friend? uratekereza yuko ntamenya agatego waguyemo One always begging for money downtown? si wese wiri gusaba amafaranga hariya mu mujyi rwagati downtown Sir, wibeshye nyakubahwa No, oya it's you who's mistaken. ndatekereza ni we wibeshye The one you're spending your time with? uzi umuntu uri kumarana igihe nawe
ngaho reba ayo mafaranga ukuntu afite agaciro. I'm not interested. Ntago mbikunze ariko Everything has its umva time. ikintu Even cyose Catherine, kigira she's igiciro, getting married. ndetse na Catherine agiye gushyingirwa Jason, Jason. so what's yours? None se Another word and I'll slap you in irindi jambo rimwe gusa ndahita ngukubita urushyi mu isura. the face. Please, Ya extra mukundwa, for that sort of thing. ndakwishyura amafaranga menshi ku byo turi bukore. Aramuhobera, What aramutwara. the hell are you doing? Uri gukora ibiki? Jason reba arigurisha, You're fired. kandi ndakwirukanye wowe. You go beg on the street with your tramp. Genda ujye gusabana n'uyu mukobwa wawe, mujye ku muhanda mwembi mujye gusabiriza. Umukobwa ahita akurikira boss. Are you okay? Meze neza? Yes. Meze neza, urakoze. You're not a tramp. Ntabwo You're uri the most agatego, beautiful, kind uri woman. mwiza cyane. Umukobwa w'umutima, umugore w'umutima naba narigeze guhora nawe. I Jason, don't know how you did this. ntago nzi ukuntu ubikora, I can't believe I'm saying nta nubwo this. nakizera ko ndi kuvuga ibi, It only took me half ariko a day to fall in love with you. umunsi umwe twabanye watumye I'm the ngukunda. homeless girl that asked for Jason, money earlier nta today. mafaranga ngira, nta iwacu ngira. No, you're Oya, a friend uri who has inshuti, a place to stay. ufite aho kuba, If you agree to ndetse it, nubyemera maybe with a boyfriend. nahita mba boyfriend wawe. Jason. Jason, Now I know why I had my ndabizi uburyo ukuntu bimeze. Aramuhobera. This is how I met my future Uko niko husband. nahuye n'umugabo wanjye And I hazaza. realized forever Neza that menya yuko everyone has a right to love.